Nabyishimiye cyane, nabyishimiye guhamagarwa muri ekipe y'igihugu. Byanteye no gutuma nkora cyane kugira ngo mbashe kubigeraho, kandi byose no gusenga nabigezeho, mbona ko rap ya ekipe y'igihugu. Gad, ni inkundura y'abanyezamu b'abanyamahanga yaje muri iyi mercato ishize, by'umwihariko mu ikipe ukinamo nawe bafite umuzamu w'umunyamahanga, ndetse waramwicaje, ni wowe ubanzamo, bituma uza mu ikipe nationale. Hari icyo bigufashije? Hari icyo muri kubona biri gufasha abanyezamu b'abanyarwanda kuba muhanganye nabo bazamu b'abanyamahanga bitari bisanzwe? Hari icyo bidufasha cyane, icyo bidufasha, hari ibyo tubigiraho, natwe hari ibyo batwigiraho, ariko cyane cyane hari ibyo tubigiraho. Gad, tubwire, mu gitondo cya mbere cyangwa se ukimenya yuko wahamagawe muri nationale nk'umusore uvuye i Musanze, wabyakiriye ute? Ugeze muri nationale bwa mbere? Wakiriwe ute? Wakiriwe ute? Wamenye aho urara byihuse? Ubuzima bwagenze bute? Ariyo dusangiza abakunyuzuye nabyo bijya biba muri équipe nationale. Oya, nkibimenya, nabimenye mbere yuko dukina match ya nyuma journée ya 10. Nabyishimiye cyane kugera muri camp, nta kibazo nigeze ngira na gitoya, nta na gito nigeze mpura nacyo. Yeah, ni campaign twiteguye neza, turimo turakora imyitozo neza, navuga ko byose bimeze neza. So ku bwanjye navuga ko abakinnyi bamara kuzura, imyitozo izakomeza neza nk'ibisanzwe. Duhora muri campaign, ni ukuvuga ngo tugiye muri campaign yo gushaka itike yo kujya mu gikombe cy'isi. Nyuma yo gukomeza kujya mu gikombe cya Afurika byanze. Noneho ubu dufite n'umutoza mushya. Ni ikibazo nawe na mugenzi wawe, guhinduranya abatoza kuri équipe nationale mwe nta ntabwo bagira bifite, kuko ugendeye mu gihe umaze muri équipe nationale, abatoza bamaze gutoza nawe nkumye ko ubizi ko ari benshi. Yes, nationale gusa ko n'ama club arahindura abatoza, so ku bwanjye navuga ko na FNM irimo, kuko umutoza uje ari we wese murakorana, kumva ibyo agusaba ukabikora, so byagenda neza mugakomezanya, bitagenda neza nyine bakamuhindura. Gusa ku bwanjye navuga ko umutoza ari we wese uko aba ameze kose ntacyo aba atwaye. Keve, mukurikira imbuga nkoranyambaga yo muri équipe nationale, hari ibintu bimaze iminsi bitrendinga ku mbuga nkoranyambaga bigendanye n'imyitozo umutoza arimo kubakoresha muri iyi minsi. Mwebwe nk'abakinnyi b'ikipe y'igihugu mubyakira mute? Mubifata mute? Ubundi iriya myitozo mwebwe ubundi bafasha iki? So, sinzi ibyo kuvuga, imyitozo imeze gute, imyitozo uri kumbaza kuko Hari imyitozo yoga, itandukanye. Meditation, pireri, ibintu nk'ibi byatrendinze ku mbuga nkoranyambaga. So yoga ntabwo ijya mu kibuga, yoga niyo kuri hoteli bisanzwe, so ntabwo ijya mu kibuga. Si imyitozo gusa bakoresheje ari yose, uko imeze kose twe turakora, so numva nta kibazo kirimo ko twakora yoga cyangwa iyo yose. Igikuru ni uko dukora ibyo tubwiye bikagenda neza. Coach, I mean, Kevin, tubitege iki muri campaign? Muri campaign y'igikombe cy'isi, campaign nayo izaza minsi iri imbere yo gushaka tujye kujya mu gikombe cya Afurika. Abanyarwanda bitega iki ku kipe y'igihugu murimo nawe? Ya mbere na mbere twavuga ko tumaze igihe tutitwara neza, ariko iyi campaign tuyiteguye neza. Turimo turakora ibishoboka byose kugira ngo dutange ibyishimo, kandi uko mbibona ndabona bizagenda neza. So icyo nababwira, bazadushyigikira ari benshi, ntabwo tuzakora ibishoboka byose kugira ngo tubahe ibyishimo. Nk'uko bimeze muri rusange, bitewe n'imyitozo turi gukora, twizeye ko tuzitwara neza muri rusange, yaba ku giti cyanjye, yaba no kuri bagenzi banjye. Ariko Gilbert, nk'abantu mukina muri département ya attaque, by'umwihariko u Rwanda rufite drought cyangwa se umwuma w'ibitego, abantu mukina muri département y'ubusatirizi mubona biterwa n'iki kugira ngo ekipe y'igihugu ibitego bibure, kandi ahandi muba mubitsinda, muba mwitwara neza? Kuki mu ikipe y'igihugu biba byabuze? Haba habuze iki? Niyo mpamvu mubona bibura? Ndakeka nawe urabivuze neza. Muri ekipe y'igihugu ntago ari kimwe na club, niko nabivuga, ariko nzi ko uko tugenda dukora, byanga bikunda, umutoza batuzaniye ni mwiza, agenda abikoraho, nzi ko bizahinduka mukabibona. Tatu, mbere na mbere reka tuguhe ikaze, tunakubaza kuri umwe mu bakinnyi avuga ko bakiri bato wamagaye mu ikipe y'igihugu bwa mbere, muri rusange wabyakiriye ute? Cyane, iby'agaciro guhamagara mu ikipe y'igihugu bwa mbere ukiri na mutoya, ni ibyo kwishimira cyane. Dusangize rero urugendo rwawe muri équipe nationale. Ukimenya ko wahamagawe, ko wiyumvise, hanyuma unaza bagenzi bawe wasanze gute, bakwakiriye gute? Bijya binabaho muri équipe nationale ko banyuzura, hari umukinnyi wabura kunyuzuye muri équipe nationale nk'umuntu wari ubonye ukora ku ya mbere? Urebye byarantunguye kuko bampamagaye mfite gahunda yo gusubira i Huye. Rero nyiza nasanze Didier. Ubundi twari tumenyeranye, ntabwo bigeze banyuzura kabisa. Hanyuma kuri call-up yawe ya mbere, urizera icyo Abanyarwanda ku mikino 2 iri imbere izakinirwa kuri stade n'ubundi witorezaho, ukiniraho match y'i Huye, ubwo match ya Zimbabwe na Afurika y'Epfo, n'icyo izeza ku Banyarwanda? Tukwitegeho iki? Abanyarwanda bakwitegeho iki? Ni ugushyiramo imbaraga. Imbaraga gute? Gushyiramo imbaraga gute? Ni ukurwanira igihugu. Ariko Tatu, abantu benshi bakunda gushinja abakinnyi kujya mu ikipe y'igihugu bakiri batoya, ugasanga wenda terme bakunda gukoresha ngo kumanura ipantaro, bakumva ko bagezeyo. Ntabwo bufite ko wenda nawe wazahura n'icyo kibazo cyo kumva ko ibintu byarangiye, wenda bagasubiza inyuma carrière yawe? Buri wese aba afite intego ye, kandi muri abo ngabo ntabwo ari njyewe, ntabwo ndimo kabisa. Urakoze. Kwemera. Tatu, turakwemera. Icya mbere na mbere, nk'uko nabivuze, tugomba kumenya kwiyakira, tukamenya ekipe turiyo. Turi u Rwanda, nk'uko nabivuze, dufite ranking igeze mu 100 na kumanura. So navuga ko nimba ari development, tugomba gukora iyo development. So ntabwo tugomba kuzana wenda, navuga ko abatoza buri gihe habayeho wenda iyo mpinduka. Nkavuga ko nimba ari development, ni development. Nimba wenda dufite icyo dushaka, nk'uko coach yabivuze, ni ugutsinda. So ni campaign navuga ko wenda ntabwo yoroshye ubu ngubu. Mvuze kuri iyo campaign tugiye twatangiye already, kuri match dufite. Icyo ndi kubona ni uko ubuyobozi ubu ngubu buzi gahunda iriho, ni ukudevelopa. Donc tugiye kudevelopa, tugiye kwicara tudevelope, kandi ndakeka bigomba no kuva no ku musaruro w'abakinnyi, actually. So rero nimba tugiye kwicara ngo tudevelope, tugiye kudevelopa. Nicyo kintu navugaho cyane na kandi nakomeza gukomozaho cyane. Guhindura abatoza, yes, tuba dushaka umusaruro kandi aba ari pressure, nta kuntu utabihindura, ariko tugomba kumva yuko turi igihugu gikwiriye development, turi igihugu gikwiriye kubanza kubaka, mbere yo kumva ko dukeneye ngo umutoza ufite ibigwi cyangwa se watoje aha ngaha n'aha ngaha. Uko byagenda kose dukeneye development, dukeneye instructor muri twe kugira ngo twumve icyo tugomba gukora. Murakoze. Asante sana. Kanyizo.